Islam tunangue mkono kidogo. Nyega nyeza gatoya, zamura gatoya, seka gatoya. Takbir! Allahu Akbar! Ibintu birashushe muri karabaye. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mbere ya byose ndashimira Imana. Aliyeniumba. Yandemye. Akanifanya muislamu. Ikanibarangize muislamu. Akanifanya muhubiri. Ikangira numuvuga butumwa. Na leo niko natetea dini yake Allah subhanahu. Uyu munsi nkabandi kuvuga ubutumwa bw'idini y'Imana. Na naomba Mwenyezi Mungu anitoe duniani niko muislamu. Ndasaba Imana izankure kuri yisinza fe ndu muislamu. Allahumma amina. Amina. Kwa hiyo kubwibyo nashukuru viongozi wangu. Ndashimira abayobozi banje. Wallahi fata neza. Ndahimana ko rwose bamfata neza. Wananishika vizuri sana. Ngo barante baramutetesha nikavuze. Allah walipe kila la heri. Imana ibahe ibyiza byose bishoboka. Ndugu yangu pastor amekuwa hapa. Muvandimwe wanje pastor wabanjije ahangaha. Amesema mambo mengi sana. Yavuze ibintu byinshi cyane. Lakini yoyote alisema. Ariko ibyo yavuze byose naenda kuyakamata. Ngiye kubifata kama vile waimbai wa dunia wanasema. Nkuko abaririmbyi bo kwisi baririmba anakamata anaweka ba. Yeah. Allahu Akbar. Moto inawaka. Umurugiye kwaka rero naenda kumufafanulia. Ubungiye muri aka kanya ngiye gusobanurira pasiteri wafafanukiwe. Asobanukirwe ufafanuo ubusobanuzi uliofafanuliwa basobanuwe na wafafanuzi na basobanuzi waliofafanukiwa basobanukiwe fafanuo ubusobanuro ili afafanukiwe kugira ngo pasiteri umunsi asobanukirwe neza. Ngiye kumunyonyora ngiye kumusobanurira anyonyo ibisobanukirwe ibisobanuro ebyanyonyorwa byasobanuwe n'abanyonyozi n'abasobanuzi abanyonyoka basobanukiwe abanyonyofu ibisobanuro ebinyonyoko ibisobanuro aya yego yego tuta kwanza ikintu cy'ambere ngiye guheraho. Pasteri amesema hivi. Pasteri yavuze ngo mpaka nikachanganikiwe. Njye numva rumeze nkaho ntabibwenge. Arasema Yesu ni mwana wa Mungu. Ngo numwana w'Imana. Ye mwenyewe Yesu ubwe kugitike numana w'umuntu. Yesu we numwana w'umuntu. Sasa najiuliza nje mundibaza uyu Yesu amezaliwa kwa mtu yabyawe n'umuntu amezaliwa kwa Mungu yabyawe kuma yabyariwe kumana mtu moja azaliwe fasi mbili. Ese bwo Yesu yabyarirwa ahantu habiri haiwezekani. Sema numu mbabi jamu genjera. Hiyo jibu inakataa. Sema numu na ugobi wa ito jisu mzeni kiboho. Uyu Yesu. Si mtoto wa Mungu. Habgaru umana wimana. Hiyo mada nimefundisha jamu. Hiyo binabijiji chishesho rgozi. Hakuzaliwa na Mungu. Na ugeja zabija arguwa ni imana. Apana. Kare. Yesu ni kiumbe cha Mungu. Yesu ni chiremga chimana. Waibrania 2:7. Abaheburayo igice cyaho cya kabiri umurongo wa 7 handitse agira ati wape wamuremye giki wamuremye Yesu acha wamure nagori wamubyaye ayayayayaya wamuremye umucishije bugufi abahasi abahasi y'abamarayika hoto wamwambe kutubwiza n'icyubahiro nk'ikamba amuhaye gutegeka imirimo yo zawe ubwitaka yamuhaye ibintu byose abishyira munsi y'ibirenge bye. Ubwo Imana yamuhaye ibintu byose ntiyamuhaye gutwara ibintu byose nta n'icyo yasize atakimuhaye urutabe kuumbwa kumuzara ngo yararemwe cyangwa yarabyawe inyandiko ivuga kuremwa cyangwa kubyarwa. Yararemwe nande? Vipi? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akasema kitu kingine. Pastori njavuga ikindi kintu. Mimi nimechanganyikiwa leo. Je, rwose numbi uyu munsi byancanze nono? Uyu rafiki yangu. Uyu pastori w'inshuti yange.
Sio mara ya kwanza tunaongea. Ntabwo rugambere tuganiriye. Lakini leo nilisikia alikuja haiko tayari. Uyu munsi numvishe meze nkaho yaje ntazi uko nawe meze. Anasema wakati Yesu anabatizwa. Yavuze ngo igihe Yesu yabatizwaga sauti imetoka juu. Ngo ijo ijwi ryavuye hejuru. Ikasema. Biravuga riti huyu ndiye mwana yangu mpendwa. Uyu ni umwana wanje nkunda. Nimependezwa naye. Nashimishijwe nawe. Anasema Mungu alimpresente Yesu. Aravuga ngo Imana niyo niyo ya presence cyangwa se yavuze Yesu yasobanuye Yesu. Oya ntabwo ari kumuvuka. Vuga ibyo navuze. Imana niyo yagaragaje Yesu. Yagaragaje Yesu n'umwana we. Imana niyo yivugiye ko ngo Yesu ari umwana wayo. Sasa inanishangaza nyuma. Njewe nyuma rero cyaje kuntangaza. Anakia kusema tena uwo Yesu ni Mungu. Yongera bihindura none avuga ngo uwo Yesu ngo ni Imana. Mambo inachanganyika. Numva biranchanze. Mimi na presente mtoto wangu. Njewe nshobora guhamya umuntu. Havuga umuntu nako ari kuhamya sinzi kinyarwanda gishora kumenyekanisha umuntu naweza kupresenter mtoto wangu nkabanze nkatangira kumenyekanisha umwana wange guhamya umwana wange uyu mwana wange vipi uyu mtoto yangu atakuja kuwa mimi ni gute nano uyu mwana wange namaze kwerekana kumenyekanisha ahindukira akaba njewe haiwezekani simumva mubwenge bibahora nikitonye haingiye ndani ya kichwa byo bino nubwo byaje mubwenge bw'umwana rwose haiwezekani nibibaho iyo pastor wendo irudirie tena kama Mungu alimpresente Yesu niba koko Imana ari yagaragaje Yesu pasiteri nikusema Yesu hawezi kuwa Mungu na Yesu yewe Imana na hawezi kweli ntabwo bishoboka sababu gani kubera iki akasema kitu kingine pasiteri yongera vuga ngo watu walisikia sauti kutoka mbinguni ngabantu umvishijwe riva mwijuru ese kweli watu wanaweza kusikia sauti Ese kwa kabantu bashobora kumva ko kijwe rivuye mwijuru? Ya Mwenyezi Mungu. Ry'Imana. Haiwezekane. Abaturage bakumva ijwi rya mwijuru? Yohana 5:37. Yohana 5:37. Yego. Yesu aravuga ati. Yesu wenyine aravuga ati. Kandi data. Bisobanura data buja kunshinga data iva kuri data buja. Yego. Yavuze data buja. Kandi data. Yego. Wanumye nawe. Ubwo yahamije byanjye. Ya ninde yamutumye? Ni Imana. Ninde yamutumye? Ni Imana. Imana iratuma indi Imana. Ngahora. Atengwi. Sawa kabisa. Endelea. Nimwigeze. Aha. Nimwigeze. Yego. Kumva ijwi rye. Biki? Nimwigeze kumva ijwi rye. Yego. Cyangwa kubona ishusho ye. Aha. Sasa ile sauti walisikia ni ya watu. Ubwo se ngiryo jwi bumvishije none ni ryaheye kijwi ry'Imana ritajya ryumvira urutyundwa n'abantu. Uyu Yesu anasema. Uyu Yesu bwaravuze ati. Baba aliye nituma. Ngewe uwantumye. Abujawahi kusikia sauti yake. Uwantumye ntabwo murumva ijwi rye. Iwe na kuona uso wake. Nta nubwo murabona n'ishusho ye. Iyo inakataliwa. Ibyo birahakanwa rwose. Yesu hawezi kuwa Mungu. Yesu nashobora kuba Imana. Sikia kondisio moja. Umva icyo ugomba kwa kwanza 6:16. Timoteo wa mbere gice cyo cya gatandatu murongo waho wa 16. Hawa ndugu zetu aba bari mwe twa pasiteri warafiki zetu aribo ni shuti zacu wanasema Yesu alikufa. Baravuze bati Yesu yarapfuye. Suko bavuga? Suko bavuga? Yarapfuye. Yarapfuye. Reka tubyemere. Reka tubyemere. Imani yetu sisi waislamu tunakataa Yesu akukufa. Twebwe ukwemera kwa Kiislamu ntago twemera ko Yesu yapfuye. Lakini wao wanasema Yesu kafa. Ariko baravuga bati Yesu yarapfuye. Tuulize Biblia ikiwa Yesu alikufa ni Mungu. Ereka tubaze Biblia niba Yesu koko yarapfuye ni Imana yapfuye. Soma andiko. Timoteo wa mbere 6:16 aragira ati. Yego. Niyo yonyine. Imana niyo yonyine. Ifite kudapfa. Uko takibi Allahu akbar kasubiremo iyo nyine ifite kudapfa acha ikiwa Yesu alikufa niba Yesu yarapfa
yapfuye siyo mungu habwa ari imana sababu mungu hawezi kufa uko nibaho kimana ushora gupfa yoyote utaona alikufa uwari wewe usuzabana yapfuye uwo siyo mungu we ntabwa ari imana haiwezekana nibaho kimana yapfa iwe mutu niyo yabo umuntu iwe muti cyangwa se kibigiti ikifa cyangwa igipfuye siyo mungu ntabwa ari imana sababu mungu hawezi kufa kuko imana ntishora gupfa Tulize. Ibazari kwa nawe. Yesu kama ni Mungu. Yesu ni bari imana. Akufe. Afe. Wampeleke kumakaburi. Bajende mwibamujane mwirimbi. Wamutie ndani. Babatukure bashiremo. Wakati alikuwa mukaburi. Ije yari mwirimbi mumumva. Nani alikuwa anaongoza dunia? Ninde waruri kuyobora isi n'ikirere. Ninde. Yesu yari yapfuye. Ujiulize. Eh. Jibu inakataa. Cha pili. Cha kabiri. Ikiwa Yesu ni Mungu. Yesu ni bari imana. Mungu aliyeumba watu. Imana yaremye abantu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eh bana twavuye ku. Mungu aliyeumba watu. Imana yaremye abantu. Afe. Ipfe. Viumbe vyake. Hanyuma ibyo iby'Imana yaremye ibirema bye. Ibiremwa bye byayo. Ibukamate bifatiyo mana wamtie mukaburi bibije kuyihamba wakirudia hanyuma nibagaruka wanawauliza baba mubaze munatoka kuzika nani eh muvuye guhamba ndera tunatoka kuzika ye Mungu eh batuvuye guhamba imana kwako timana twayihambye rwose ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun haiwezekani ndego ibaho haiwezekani namubwenje ntibyakundi nakuwakili ayije namubwenje ibyo ntibibaho Fasi aligusa sasa. Ahanda hano yavuze pasiteri. Yesaya 9:5. Yavuze muri Yesaya 9:5. Soma hiyo andiko. Yesaya 9:5 aragira ati. Yego. Nuko. Aha. Umwana yatuvuki. Aha. Nuko. Aha. Umwana. Ehe. Yatuvukiye. Tulia. Anasema hii ilikuwa buhanuzi. Ye pastor yavuze ngo umwana yatuvukiye ngo bwari ubuhanuzi apana habwo ari byo jamani ikintu kizaza bavandimwe ikintu kizaza ada magambo tukoresha kugira ngo igaragare ko ni ikintu kizaza ni fitir lakini hapa Yesaya ahangaha rero muri Yesaya Yesaya hakuwa na tabiri Ntabwo bwari ubuhanuzi. Apana. Ntabwo yavugaga ibizabaho. Apa Yesaya alikuwa anazungumuza mtoto ameisha zaliwa. Yesaya we yaganiriye mu ndagihe k'umwana yavutse. Tayari mtoto iko. Umwana yarahari ari kubivuga. Kuri kiri kinyarwanda kiri hano. Mwumve ikinyarwanda neza. Nuko umwana yatuvukiye. Nigiye kashize nigiye kizaza changwa ni present niki ni aha waya wena kuba tumva ikinyarwanda neza iyo yeseza kuvuga ku mwana za ku mwana mu gihe kizaza umwana zatuvukira aha azatuvukira sababu gani eh anza yo Yesaya 7:14. Yesaya. Aha. Hano Yesaya 9:5 aratubwiye ngo umwana yatuvuki. Noneho reka turebe uwo mwana noneho yari yavutse. Yari inde. Yesaya igice cya 7:14. Yego. Nicyo gituma uwite kubwe. Hapa ndio mwanzo ya uyu mtoto kutabiriwa. Umva noneho aho umwana yari yarahanuwe mbere y'ukavuka. Yesaya 7:14. Muri Yesaya 7:14 muhandike mtoto anatabiriwa. N'ubuhanuzi noneho buvuga uyu mwana mbere yo kuvuka. Soma. Ari uzabihe ikimenyetso. Aha. Dore. Umwari. Umva kutabiriwa sio present. Umwari azasa minda ulikumva azasa nigiye kizaza azasa minda aha azabyara umwana w'umuhungu ulikumva azabyara umwana w'umuhungu hano bari kumuhanura nagwari present aha azitwa Emmanuel sawa izina rye iyo ndiyo utabiri Ubwo ngubwo rero nibwo bwitwa ubuhanuzi bw'ibizaba. Uyu mtoto baada ya kutabiriwa. Uyu mwana nyuma yo guhanurwa. Inafika sasa wakati ya mtoto kuingia kutumbu ya mama yake. Byageze none igihe umwana ajya mu nda ya nyina.
Na maandiko inasema. Munyandiko irabivuga. Ile ile Yesaya. Ile Yesaya nyine. Umunane gatatu. Yesaya umunane gatatu. Wa mwana uvuzwa muri Yesaya karengo 14. Yego. Aka tumumvaraje. Yego. Nuko njya kumuhanuzi kazi. Aha. Asaminda. Tulia. Mama huyu mwana yari umuhanuzi kazi. Nyina wa Yesu nago yari umuhanuzi kazi. Takbir. Allahu Akbar. Wewe au nikwepe. Soma. Abyara umwana w'umuhungu. Muri kumva present. Abyara. Tayari uyu mugore yabyaye umuhungu. Eh. Uwiteka rero karamubwira ati. Yego. Mwite. Uri kumva Imana iramanura izina y'uyu muhungu. Nako ari ibyo ngibyo ari kuvuga. Mwumve izina y'uyu muhungu. Mu gihe buraye babyumve. Aha. Maheri. Maheri. Shalali. Shalali. Hashibazi. Bisobanuye. Hezekia. Uyo mtoto. Uwo mwana. Jina yake imetoka mbinguni. Izina rye ryavuye mu ijuru. Mungu anateremusha jina yake. Mugi Imana niyo imanuye iryo zina. Kasubiremo. Uwo mwana yitwa. Aha. Ndamuvuga ntawamuvuga hano. Aha. Maheli. Yego. Shalali. Yego. Hashi. Bazi. Bisobanuye. Hezekia. Acha. Muje tunufundishe teolojia. Timoze tubigishe yobokamana. Hapa ku Yesaya 8:3. Anga amesema 8:3. Mtoto ameishazaliwa. Umwana yavutse. Kufika ku Yesaya 9:5. Waje amesema 9:5. Yesaya. Yesaya. Kaza sasa mtoto amezaliwa. Ari gutangaza te bantu umwana yavutse ni mundagiye. 9:5. Nuko duha umwana umuntu uko umwana atuvukiye. Yesaya avuga sasa dorumwana yatuvukiye. Duha umwana w'umuhungu. Duha umwana w'umuhungu. Ubutware. Ubutware. Buzaba kubitugubye. Aha. Iyo niyo Yesaya. Ikiwa wakati ya Yesaya ndio huyu mtoto alizaliwa. Wakati ya Yesaya ndio huyu mtoto alizaliwa. Wakati ya Yesaya mama yake Yesu alikuwa hajazaliwa. Ngo niba uyu mwana niba yaravutse ku gihe cya Yesaya. Bishobo ni gute kugihe cya Yesaya nyina wa Maria yaratarabyaru mtoto azaliwa mbele ya mama yake kuwa duniani umwana umwana ashobora kuvuka mbere yuko nyina we avuka abaho kwisi wakati ya Yesaya Maria alikuwa hajakuwa mugihe cya Yesaya Maria nyina we Yesu ntago yari kwisi mpaka vile Yesaya alitoka duniani kugeze Yesaya rinzapfa apa kwisi Maria taravuka nyuma ya miaka na miaka nyuma y'imyaka myinshi cyane ndio Maria alikuya kuzaa Yesu nibwo Maria aje kubyara Yesu haiwezekani hago bishoboka yatuvukiye ni present pastor ni présent na kwa ni futur vous devez vérifier les verbes que vous allez utiliser au futur au présent ainsi que au passé ngo pasiteri gonda kusubira mu gitabo kiga inshinga neza niba ari mu gihe cyahise cyangwa se ari mu ari niba ari mitagihe niba ari ndagihe niba ari nzagihe asubira mu bitabo yige neza andiko yenyewe unasema inyandiko yivuje ku giti cyawe kwa kusema haya maneno tuko tunasema ni kweli kurana magambo turi kuvuga niba ko kari ukuri biblia negatifu tusome no muri biblia negatifu turebe mimi nashangaa njewe ndatangara pasteur anasema pasteur yavuze ati watu wenyewe walitafsiri abantu batanze bisobanuro hawana ujuzi nta bumenyi bafite kweli pasteur wewe una ujuzi kuzidi watu waliandika biblia tari kureka mbaze abantu barahangaha na pasiteri nawe mubaze koko uba abantu banditse igitabo ubu nta bumenyi bafite pasiteri koko ni wo barusha ubumenyi kweli koko wa docteur en théologie baba menyi bakomeye nibo banditse ibibilia wo urashaka kubasuzugura hano gute dibishobo ka pasiteri gerageza usubize ubwenge nyuma gatoya wallahi uzasangako eh arakabazo kabisa usubi soma hapo ah ibisobanuro eh ah biblia ntagatifu Ezayi bisobanuye Ezayi yego icenda umurongo wa gatano sawa ibisobanuro yego umwana yatuvukiye
umwana yatuvukiye uwo mwana niwe Emmanuel yego wavuzwe muri Yesaya 7:14 ni umuhungu wa Ahazi yego uzima ingoma yego akitwa Hezekia wiki akitwa Hezekia yego bisobanuye maheli sharali hashibazi ushakiki ishakabaguhe yawe kid kuna fasi alileta andiko haraha nupasiteri yongeza na ini nyandiko wanamutabiri mtume Muhammad sallallahu alayhi wa salama hoba vuka ubanuzi bw'intumwa y'Imana Muhammad Imana ime amahoro n'umugisha yeye nasema walimutabiri Yesu we yavuze ngo bavugaga Yesu ufunuo 19:11 ibyashubugisho cyaho cya 19 umurongo waho 11 sawa sawa haranditse agira ati yego mbona ijuru rikinguye aha kandi ngiye kubona mbona ifarasi y'umweru aha uhetswe nayo ngwiki uhetswe nayo yitwa uwo kwizerwa urishikia yitwa kwizerwa wala ina hapa hakuna fasi Yesu aliitwa kwizerwa ile jina imeitwa na mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ati njembere ya kwizina ry'Imana ishobora byose kuvisi yabaho nta gihe na kimwe Yesu yigeze yitwa wo kwizerwa iryo ni izina rya Muhammad wenyine haiwezeka hakuna ndani ya Biblia muri Biblia ntabibamo izina ry'intumwa bayihaye gyiritazirano kubera ukuri kwayo yitwa gasadiko al-amin uwo kwizerwa birahujaga n'agari Yesu nagwari Yesu harakomeza agira ati yitwa kwizerwa kandi ukuri ni ucimanza zitabera Yesu na amanza yarakoze mu buzima bwe na amanzi imwe Yesu yarakoze umuntu yarakoze imanza ninde ni numwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarwana intambara zikwiri mama we abaraho babyita akarwana ntambara wallahi pasteur atuoneshe nyandiko imwe aho Yesu yararwanya intambara ntambara ntagatifu baraje kumufata kwepesi eh Yesu akupigana ata vita moja Yesu nani ntambara iyi rutakigeze rwanda aliyepigana vita ni nani ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanarwanya ntambara ntagatifu ni intumwa y'Imana Muhammad we hakuna vita Yesu alipigana Yesu ntagwegeze rwanda endelea andiko harakomeza agira ati amaso ni ibirimo by'umuriro aha no kumutwe we umutwe we afite ibisingo byinshi unasikia kukichwa yake alikuwa na vilemba uwambo uri kuvugwa hakuna siku Yesu alivala kilemba uwambo uri kuvugwa hangaha no kumutwe we yetega yambara igitambaro kizinga zinze ese Yesu yigeze yambara igitambaro kizinga zinze mu mutwe akuna ntabwo ari byo walete andiko ama walete foto bazani nyarigo cyangwa ifoto endelea kandi afitizina ngiki afitizina hapa kufunuo jina ya Yesu ilikuwa ilishajulikana lakini huyu mtume jina yake likuwa haijajulikana afitizina yanditswe yego ritazwi ritazwi yego n'umuntu wari wese keretse wewe nyine amina takbir allah akbar endelea keretse wenyine yego ni wowe yambaye umwenda winditswe mu maraso yego kandi yitwa jambo ry'imana aha komeza kandi yitwa jambo ry'imana kubera iki ni umuntu wese tuvuka mu jambo ryande ry'imana imana iravuga bikaba kuntu faya kuntu bibeho ingabo zo mu ijuru yego ingabo zo mu ijuru yego ziramukurikira zihetswe n'amafarashi y'imyeru ngiki zihetswe n'amafarashi y'imyeru andiko nasema ametembea katika farasi inyandiko iravuga ngo uwo nguri kuvuga ngaha yagenderaga ku ifarashi
abantu batazi akuna fasi Yesu ametembea na farasi nta hantu na hamwe Yesu yigeze agenda ku ifarasi n'umunsi warimwe akuna ntabwo byigeze ariye tembea ku farasi wagende ku ifarasi mtume Muhammad ni mwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yesu alikuwa anatembea kupunda Yesu yagendaga ku ngamia biri muri Mariko 11 umurongo wawo wa 7 yego bashobora cyane cy'indogobe bakigezaho Yesu ari indogobe ni farasi indogobe ni farasi indogobe ni iki si punda punda ni farasi bakimuteguriraho imyenda yabo ngo akicare nk'uko yajyaga bigenza Yesu alikuwa anatembea mupunda Yesu yagendaga hejuru y'indogobe lakini ule walimtabiri atatembea mufarasi ariko uvugwa mu byahishuwe we bavuga ko yagombaga kugenda ku ifarasi sio Yesu ntagari Yesu naenda kugonga musumali ya 15 cm ubu rero ngiye kuzana umusumali ya 15 nkubiteme inyundo Timoteo wa mbere gice cyawo cya kabiri murongo wa 3 umuntu wese afata inyandiko umuntu wese afata inyandiko soma haranditse agira ati yego ibyo nibyo byiza byemerwa imbere y'Imana umukiza wacu ninde ni Imana Umukiza wacu ninde? Ni Imana. Hari abavuze Yesu niwe mukiza. Wamekula. Soma ishaka kabantu bose. Bakizwa. Bakamenya ukuri. Sabantu bose bajyana gushaka ishukuri. Yego. Kuko ngiki? Kuko hari Imana imwe. Hari Imana imwe. Yego. Kandi hari umuhuza umwe w'Imana n'abantu umuhuza w'Imana soma neza nawe yego no muntu yego no muntu ari we Yesu Kristo Kinacho nishangaza ikintu kinangaza njewe kuna mtu ndani ya Biblia hari umuntu muri Biblia wajabu ukomeye cyane ugitangaza kushinda Yesu kuruta Yesu ntago bamuvuga reka mbamuhe reka njye mu none mu babwire Waebrania 7:3 Abaheburayo Waebrania 7:1 reka duhe Melkisedeki wa umwami wa Salemu uyu mugabo yitwa Melkisedeki mumuve Melkisedeki Ni umwami wa Salemu ni umutambyi w'isumba byose yari umwami wa Salemu ni umuntu w'Imana isumba byose yego wa wundi wasanga ni Aburahamu yego ubwo yatabarukaga avuye gutsinda abami akamuha umugisha yego ni na Aburahamu yahaye kimwe cya 10 cya byose yego ubwa mbere izina rye risobanurwa ngo umwami wo gukiranuka yego kandi rya kabiri yitwa yego umwami wa Salemu risobanurwa ngo umwami w'amahoro barababesha ko Yesu niwe umwami w'amahoro gusa uyu ni Abraham uyu ni Melkisedeki itu mwami w'amahoro nagwa ari Yesu gusa komeza cyara witwa Khidr nagirasa ngiki nagirasa wewe uri kusoma ndee niko biteye kasubiremo nagirasa yego nagira nyina mbese wama ntagira na ba sekuruza ngiki ntagira na ba sekuruza Yesu afite ba sekuruza ariko uyu na ba sekuruza kugira ngo mwemere ko Yesu afite ba sekuruza Matayo rimwe bivuga ngo arabavuga ngo uyu ni Yesu soma Yesu wabemeza gute Matayo rimwe umutwe w'amagambo amazina ba sekuruza ba Yesu ngiki amasekuruza ya Yesu Kristo ngene Dawidi ngiki ngene Aburahamu ya Yesu afite basekuruza ariko Melkisedeki na basekuruza afite komeza ngaya Aburahamu yabyaye Isaka
isaka abyaye oya subira mu bayiburayo sikarindwi aha barabaro igitsa cyawo cyakarindwi aha ntagira se ntagira nyina ntagira nabasekuruza nawe kandi nafite itangiriro ry'iminsi wiki nafite itangiriro ry'iminsi uri kumva Melkisedeki nafite itangiriro z'iminsi cyangwa iherezo ry'ubugingo yego ahubwo uwo ashushanywa nk'umwana w'imana niko bamushushanya ahora ari umutambyi te hano mwisho reba n'ibintu dushyize mva turabirangiye uyu nguyu na yesu ninde w'igitangaza Melkisedeki ko batamusenga yesu yarababujije bareke kunsenga ubusa baransenga ubusa mariko 7:6-7 mariko mariko igice cyaho cy'akarindwi turamariza hapo umurongo wa gatandatu soma yarabasubiza ati yesu yesaya yesu arabasubiza ati yesaya yahanuye ibyanyu neza mwandyajyamwe yesaya yahanuye neza byanyu by'uko byanditswe ngo yego ubu bwoko bushimisha iminwa yabo yesu barashimishije iminwa yabo ariko imitima yabo imbakure imitima yabo imbakure yesu ati yego bansengera ubusa ngwiki bansengera ubusa yego kuko inyigisho bigisha yego ari amategeko y'abantu basindwi bayo sasa kuko ibyo abavandimwe yoyote iko hapa wewe wese uri ahangaha yoyote iko hapa wewe wese uri ahangaha anaona ukweli wabonye ukuri anataka kuba umuyisilamu akaba ashaka kuba umuyisilamu anaona ukweli akaba wese wabonye ukuri anataka kuba umuyisilamu akaba ashaka kuba umuyisilamu sababu ya ukweli kubera ukuri siyo kwa kukukaza ntabwo ari uruhara gato akuomba toka kwenye uko turagusaba niba uri ruguru umanuke niba urepfo uzamuke uzahangaha umuyisilamu anataka kuba umuyisilamu wese kuba umuyisilamu karibu hapa tambuka uwa mbere yaje takibiri natambuka tumuha ikaze ninde abashaka kuba umuyisilamu uwa kane yaje ndashaka uwa gatanu uwa gatanu ari hehe gatanu nimero gatanu ninde nimero gatanu ushaka kuba umuyisilamu wabonye ukuri natambuke dufanye haraka ushaka kuba umuyisilamu wabonye ukuri natambuka tumuha ikaze mutambuke yaba umugore yoyote anataka kuba umuyisilamu wese ushaka kuba umuyisilamu takibiri yoyote anataka kuba umuyisilamu aje ku muyisilamu aje haraka aze mu bwangu na bwangu fanya haraka cyane cyane rwose tubahe ikaze fanya haraka abandi bari hehe mutambuka tubahe ikaze n'abandi baze n'umugore yaba umugabo yaba umusore yaba inkumi mutambuka tubahe ikaze mu buyisilamu ubuyisilamu ni ubusabane ubuyisilamu ni idini y'amahoro ubuyisilamu ni ugusenga imana imwe imana ya damu imana ya burahamu imana ya musa imana ya yesu imana y'abantu bose mutambuka tubahe ikaze dufanye haraka wese mukomeze muzane n'abandi mubakayira abantu bashaka gutambuka hari inyuma ndi kubona bari kubyigana bashaka kuza kuba abasilamu mubakayira batambuke mutambuke naomba anayecunga makofia ilete hapa tuvalishe wa muzane ingofero twambike bano bantu baje kuba abayisilamu umuntu ushinzwe kubika ingofero nazitambutse zigize hano n'abandi muze tubahe ikaze umuntu afite ayizane hano uwo ari wese wabonye ukuri akaba ashaka kuba umuyisilamu ku mugaragaro nta bwoba nta soni nta kimwaro nta pfunwe
idini yukuri tambuka tuguhaye ikazi mutambuke tubahaye ikazi tukore vuba ingofero y'umweru mutambuke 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 uno muzeyi nawe arashaka kumusiramu take me abandi bari Mukecuru ati rwose ibintu numvishije umunsi ni ibya mbere kuva naba numvishije ibintu by'abayisilamu ari byiza nanyanje ku musilamu n'abandi muze n'abandi mutambuke abari inyuma muze mwigira ubwoba mwigira ubwoba ku mugaragaro muba abayisilamu bose babireba kofia abayisilamu ku mugaragaro bose babireba abantu bafite ingofero nabandi mukomeze muze tubahe ikaze mwere kugira ubwoba mutambuke ku mugaragaro mukomeze muze mukomeze muze mukomeze muze abandi bari hehe uwo mudada arashaka kumushyiramo ngwino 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 ujye hariya mu badamu hariya hirya ngwino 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 tambuka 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 ujye hariya hepfo bakwambike uwo mukobwa mumuhakayira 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 ego mukansanga ni mumurete ajye hariya hepfo tukore vuba tukore vuba tukore vuba n'abandi muze haya n'abandi muze tubahe ikaze abagabo abacikanwe abagabo abagabo begere hariya gatoya hano mu abo bana na abana nibigireyo abafite imari abantu nibigire hano gutya umuntu uri kumva umutima uri kudiha ngende ndihorere ngende mbireke iyo ni satani uri kukubwira ngo wigenda yiyamburuze utambuke niba wumva umutima ukubwira ngo ngende mbireke ngende mbireke abantu fata genda tambuka uzanga abantu batari mu kazi bava imbere tambuka uzano ku mugaragaro sawa sawa mubapange neza batandukanye basogeye pale mpaka ku meza aba banaume n'aba banamuke basogeye abana bicaye aha bagiye guhagarara inyuma nacyo ariko nambara okay sawa atatoa atatoa twegerane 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 hari n'abandi bacikanwe abandi bacikanwe nabo tubahaye ikaze abavuga butumwa hariya muduhe umwanya kabisa twegerane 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 aze hano umuntu amaze kwambara aze hano mukogwa mama ngwino hano egera hano egera abandi bacikanwe muri hehe sawa sawa mwegerane hano mwegerane mwegerane sawa sawa bose bagaragare kabisa bose bagaragare che Daudi abantu abayisilamu abayisilamu n'abantu batari abayisilamu n'abandi basigaye barimo baracyaza turasaba she Daudi imamu umujyi wa Kigali kwa kundi yabigenze agiye kwinjiza aba bavandimwe mu dini ya kisilamu baracyaza azabazana Yesu azabazana n'abari kure bose Yesu azabazana mwese muzamura ukuboko kwanyu muzamura ukuboko kw'indyo hejuru gutya indyo urutoki mwese zamura gutya umva hejuru gutya mwese kiburyo kiburyo zamura hejuru gutya nzamuye amagambo bavuga muyasubiremo musubiremo icyarimwe mwese namshe amagambo tugiye kuvuga murajya musubiramo uvuge mu byumva sibyo mwese mu ijwi rimwe
Arayaba arabanza yavuye mu cyarabu nyuma turayasobanura turasubiremo. Urayasobanura nyuma. A'udhu billahi. Usubiremo cyane. A'udhu billahi. A'udhu billahi. Minash shaitani. Minash shaitani. Rajim. Rajim. Bismillahi. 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 Rahmani. Rahmani. Rahim. Rahim. Nikinze kumana. Nikinze kumana. Indinde shitani w'ikivume. Indinde shitani w'ikivume. Ku izina ry'Imana. Ku izina ry'Imana. Nyirimbabazi. Nyirimbabazi. Nyirimuhwe nyinshi. Nyirimuhwe nyinshi. Ashhadu. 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 An. Ara. La ilaha. La ilaha. Illa Allahu. Illa Allah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Muhammadan. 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 Abduhu. Abduhu. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Isa. Isa. Ibn Maryam. Ibn Maryam. Ibn Maryam. Ibn Maryam. Rasulullah. Rasulullah. Ndemera. Ndemera. Mbikuye ku mutima wanje. Mbikuye ku mutima wanje. Mvugisha ururimi rwanje. Mvugisha ururimi rwanje. Ko nta yindi mana ibaho. Ko nta yindi mana ibaho. Ikwiwe gusengwa. Ikwiwe gusengwa. No kwambazwa. No kwambazwa. Usibye Imana imwe rukumbi. Usibye Imana imwe rukumbi. Usibye Imana imwe rukumbi. Usibye Imana imwe rukumbi. Itabyara. Itabyara. Itabyarwa. Itabyarwa. Ntigire intangiriro. Ntigire intangiriro. Ntigire niherezo. Ntigire niherezo. Nkanemeza kandi ko. Nkanemeza kandi ko. Mu by'ukuri. Ukuri Muhammadi. Muhammadi. Kwari intumwa y'Imana. Kwari intumwa y'Imana. Nkanemeza kandi ko. Nkanemeza kandi ko. Yesu mwene Mariamu. Yesu mwene Mariamu. Kwari intumwa y'Imana. Kwari intumwa y'Imana. Ubu mubaye abayisilamu. Okay. Muzamure neza nanone. Muzamure neza. Muzamure neza. Shema kama subira muvuge neza inshallah hagaragara. Naam. Zamura cyane hejuru. Ngira ngo turongera dusubiremo aya magambo kugira ngo yumvikane tujye gusobanura mu Kinyarwanda. Zamura gute hejuru. Urafati ndahamya na shidikanya. Bimvuye ku mutima. Nkazabikurikiza ibikorwa. Ko nta yindi mana. Ikwiye kugaragirwa mukuri. Uretse Allahu. Bisobanura nyiri kugaragirwa ukuri. Nkanahamya ko Muhammad ari intumwa y'Imana n'umugaragu we. Bavandimwe b'Isilamu, iyo umuntu amaze kuba umuyisilamu, inasho ya mbere twita tumugezaho nuko intumwa y'Imana Muhammad Imana iyo amara mu gicara kivuga iti al Islamu yajubu ma qablahu. Ubusilamu buhanagura ibyabubanjirije. Mwari muri mu bindi bitari Islam. Islamu ni idini n'umwe n'abahanuzi uhere kuri Adamu kugeza kuri Muhammad yero bucura bw'intumwa bose bari abayisilamu bisobanura abagandukamana cyangwa abicisha bugufi munsi y'amategeko ya Allah. Ugakakanya mwese mwababariwe ibyaha byanyu kubera ino shahada muvuze ibavuye ku mutima mukayivugisha ururimi nyuma mukazayikurikiza ibikorwa. Ibyo bikorwa nta bindi ni ukubyiga. Idini ya Isilamu icyo isaba nyuma yo gutora shahada ni ukwiga no kwihangana ibibazo muzagenda muhura nabyo. Hari abantu babona ko abantu baba abayisilamu bagashaka kubaca mu miryango yabo. Buri munyarwanda afite uburenganzira bwo kuba yahitamo idini asengeramo. Kirazira kuba umuntu amaze kuba umuyisilamu ari umugore wawe cyangwa ari umugabo wawe ngo bizane amakimbirane mu rugo. Ube wakwirukana umwana ubuziza ubusilamu. Ubusilamu ni idini nziza. Ntago ari idini nkuko bamwe bavuga ngo ni idini y'intagondwa cyangwa idini y'ibyihebe. Ni idini nziza. Iyo mutubona hano mu Biryogo muri Tarinyota uburyo duceye mwabona abagore bakisilamu uburyo bambaye n'abatari abayisilamu uburyo bambaye musanga bitandukanye. Ubwo rero mwese turabasaba yuko mugomba kumera nk'abadamu bakisilamu
bambara nka Bikira Mariya ko Bikira Mariya nawe yari umusilamu namwe rero musakuzaya mwambara nkabo mugakora ikoga byiza nkabo nimba hari ibindi badakora byiza uwo umusilamu we azamurushe dusaba ko Allah rero ko yadufasha akatwemerera iki gikorwa dukore dukoze nabandi bagerageje gutera inkunga singongo none ahangaha nabaje batiteguye igihe cyose mugumye mutere inkunga dawa amen dawa ko twamaze guhaguruka twiyemeje kuzajya muri buri murenge mu mirenge igize igihugu tumenyekanishe idini ya Islam kuko mu ntego za RMS nukumenyekanisha idini ya Islam ikagera ku banyarwanda bose tugerageza kugenda tuvuga tuti idini ya Islam nkuko benshi bagenda bivuga harabo tuzabazanira neje bazatanga ubuhamya uburyo abantu bajyaga babuza kujya mu Islam babyitira yuko idini ya Islam ni idini ngo ibaga abantu bamaze gupfa bakabakuramo amara sibyo abandi bati ni idini y'amasatani ni idini y'abantu bajya ikuzimu ni idini y'abica abantu babahotera nagiye na kimwe uzigera wumva yuko hari umuntu n'umwe w'Islam wishe umuntu w'umukristo aho tubyigira kuva 94 na musigiti n'umwe muzigera mwumva wapfiriyemo abantu bigizwemo uruhare n'umuyobozi uyoboye umusigiti hanyuma umusigiti ugafatwa ugahindurwa urwibutso abayisilamu tuzi akamaro tuzi icyubahiro cy'umuntu ntago rero isilamu itwigisha kuba abantu bakwicana mana nyagasani turagusabye turakwiyeretse amen turagira ngo mana nyagasani ufite uburwayi hano umukize amen buri muntu wese ufite ubusabe hano ugusaba umuhe icyo gusaba mana nyagasani amen harabasaba gukira uburwayi amen harabasaba kugira ngo bakire inzara harabasaba kugira ngo igihugu cyacu gitere imbere amen harabasaba kugira ngo batunganyirize imiryango amen harabagusaba kugira ngo ububakire ngo amen harabagusaba kugira ngo ubatunganyirize urubyaro amen mana turagusaba kugira ngo ubu busabe bwose ubwakire amen mana nyagasani twakirie abayisilamu bashya muri ridini yacu amen mana nyagasani turagira ngo bakomeze mu idini amen nabatari babasha gukiranuka n'imitima yabo mana nyagasani nabo ubayobore amen mana nyagasani igirira ubuntu idini ya Isilamu amen abayisilamu babashije kuyoboka idini ya Isilamu ubahe kugira ngo bagire urukundo ruhebuje amen babashe gukundana ubwabo ku bwabo amen babashe gukundana bagenzi babo batari abayisilamu kandi iki gihugu cyacu mana nyagasani ukidutunganyirize amen allahumma ahsin aqibatina fil umuri kulliha amen wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirati ya rabbil alamin amen allahumma ij'al lana fi kulli harf min al qur'an baraka amen fi kulli alf mi'ati ulfa amen wa fi kulli ba baraka ya rabbil alamin amen wa fi kulli ta tauba Amin. وفي كل ثاء ثواب امين وفي كل جيم جمالة امين وفي كل حاء حكمة امين وفي كل خاء خير يا رب العالمين امين وفي كل دال دليلة امين وفي كل ذار ذكاء امين وفي كل راء رحمة امين وفي كل زاء زكاة امين وفي كل سين سعادة امين وفي كل شين شفاعة امين وفي كل صاد صدق يا رب العالمين امين وفي كل ضاد ضياء وفي كل طاء طراوة آمين وفي كل ضاء ظفرة وفي كل عين علمة وفي كل غين غنى آمين وفي كل قاف قربة وفي كل كاف كرامة آمين وفي كل لام لطفة وفي كل ميم موعظة وفي كل ياء يقين آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين توب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم آمين اللهم اقسم لنا من خشيتك آمين ما تحول به بيننا وبين معصيتك آمين ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك آمين ومتعنا بأسماعنا وبصارنا وقوتنا ما حييتنا آمين واجعله الوارث منا يا رب العالمين آمين ولا تجعل الدنيا أكبر همنا آمين ولا مبلغ علمنا آمين ولا تسلط علينا من لا يحبنا ولا يرحمنا يا رب العالمين آمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة مسفور والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وآخر دعوانا